Reka ngusuze na none kandi nguhe ikaze kuri iyi channel. Ngewe ndi Udabora Vanessa Peace. Uyu munsi n'ubundi tugiye guteka, turi mu gikoni, tukaba tugiye guteka izi ni inyama ziseye z'inka, tukaba tugiye kuzitekana n'ibishyimbo. Ndatangira nshyira amavuta ku ipanu, amavuta atari menshi. Nshyiramo ibitunguru na poivron. Garaguraho gakeya. Nshyiramo na za nyanya. Nshyiramo n'inyanya nkeya, ziriya sosi y'inyanya. Hamwe na tangawizi ndetse na tungurusumu. Izi nyama zishya vuba cyane, niyo mpamvu mpita nzikiramo n'ibi birungo icyarimwe kugira ngo binashye byihuse. Ikindi cyiza igitumye nshyiramo zino nyanya ni ukugira ngo nyine bidashirira, kuno biri kugenda bifata hasi ntabwo bikomeza gufata. Hanyuma nkabivanga rero. Mu gihe bikiri aha ngaha ndashyiramo kaka bayli nako nkomeze nkatekane nabyo, gatuma wumva biryoshye cyane. Nawe mu gihe utetse inyama ushobora kuzajya ugateka kaba kameze neza, ushobora kukabona mu masoko hafi ya yose muri hahandi nyine baba bacuruza n'undi ibindi birungo bitandukanye, ushobora gusanga bafite izi bayli hanyuma ukaguraho ukajya uteka mu nyama. Nk'ubu ngubu aka ngaka murabona ko ari kamwe. Dore n'utu tundi dushobora kuba ari nk'utubabi twari nka dutanu, ahari tugura ijana kandi mu nyama ziringaniye, cyangwa nk'uku nguku muri izi nyama ziseye urabona ko nshyizemo kamwe, dushobora kuduteka nyine inshuro zirenze imwe, kumva ko ntabwo biba bihenze. Igihe maze kubona yuko rero za nyama zirimo zigenda zishya, ntabwo zinatinda nyine kuko iyo zifashe umuriro gushya kwazo birihuta, kandi urabona ko kuba navanzemo bya birungo bituma bishya neza, ariko nanone bikagumana rya bara. Kuba wabishyiriramo rimwe n'inyama niko kamaro kabyo, mbese birafashanya byose bigatuma uza kuba ufite ibiryo biryoshye cyane. Hanyuma rero ngiye gushyiramo sosi tomate. Urabona ko nabihaye umwanya uringaniye wo kuba bitogota, noneho tugiye guhita dushyiramo rero ibishyimbo. Urabona ko ni ibishyimbo bisanzwe nyine umuntu aba yaratetse mu rugo, wirinda gushyiramo byinshi kugira ngo bidakabya nyine gufata kumera nk'aho nyine ari byo twatetse gusa. Kongeramo amazi, ni amazi nasutse kuri ka kantu ndi twari twarapiyeho twashyizeho za nyanya ziseye, hanyuma tugashyiramo amazi ahagije. Ubundi rero igikurikiyeho uhita ubiha umwanya ukabireka bigatogota ku muriro uringaniye kugeza ubwo byongeye bikegerana neza bigafata. Sinzi
kintu kiri gutuma muri iminsi nteka ntibagira ubumunyu cyane. Hanyuma rero ndashyiramo n'umunyu. Undi mbiha akanya gahagije ko gutogota rero bishye neza. Rero bwa bugari nabwo ndi gusoza kubusonga, murabona ko ya sosi yari imaze igihe iri gutogota. Ndetse nshyiramo za sereri hamwe na puwaro. Nyuma nabyo mpite mbibanga bitogoteho akanya gatoya. Imboga ziba ziryoshye pe. Ushobora kuziryana n'ubugari nk'uko nguko tugiye kubigenza. Ushobora kuzirya ku muceri, ushobora kuzirya ku makaroni, ushobora kuzirya ku birayi. Mbese ni passe partout, ni ibiryo biba byoroshye cyane kandi kubiteka mubonye ko bitanatwara umwanya munini, ni nk'ako kanya bikaba bigeze ku meza. Ubwo rero muzabigerageze hanyuma mumbwire uko mwasanze bimeze. Nk'uko nguko mu by'ukuri ubutwe tugiye kurya muri uyu mugoroba, ubugari hamwe n'iyi sosi. Bye rero, mwari kumwe nanjye ubagura Vanessa Peace. Niba utarakanda subscribe ukande. Niba kandi ukunda ibyo nkunda guteka muri iki gikoni, ushobora kujya ubisangiza n'abandi bantu muziranye kugira ngo nabo bajye bankurikira. Bye bye, ndabakunda cyane.